Hi, muraho neza bakunzi ba filime The Homeless Girl. Nanone twongeye kubifuriza kugira ibihe byiza kandi twizera ko aho mudukurikiye muherereye hose mumeze neza, Imana ikomeje kubarinda, kandi niba hari n'abatameze neza, reka twizere ko bari buze kumera neza kubera Imana. Muri filime yacu The Homeless Girl, cyangwa se umukobwa utagira aho aba ariko wakunzwe n'umusore w'umukire, muri iyi filime ibintu bikomeje kugorana mu gihe mama wa Lewis na mushiki wa Lewis, ari we Nana, bakomeje gupanga umupango wo kwica Alice kugira ngo bamutandukanye na Lewis. Noneho Lewis namara kubura Alice, atangire akunde Tricia, kubera ko mama wa Lewis ashaka ko umuhungu wa Lewis akundana na Tricia, ndetse na mushiki wa Lewis, ari we Nana, akaba yifuza ko musaza we Lewis yakundana na Tricia. Niyo mpamvu bakomeje gupanga umupangu wo kwica Alice kugira ngo bamutandukanye na Lewis. Gusa nubwo bimeze gutyo, Lewis agiye kubona amakuru ya nyayo kuko Lucky ubana na Alice, ariwe mukunzi wa Lewis, uyu Lucky yamaze kubona akazi muri kampani ya Lewis. Abantu benshi bari kwibaza ukuntu bigiye kugenda nyuma y'uko Lucky abonye akazi muri kampani ya Lewis. Bari gutekereza uburyo uyu Lewis agiye guhita abona amakuru ya nyayo y'ahantu umukunzi we Alice aherereye. Ngira ngo murabizi ko uyu Lewis yari amaze iminsi myinshi cyane ari gushakisha umukunzi we Alice yaramubuze, ariko ahangaha agiye kumubona mu buryo byoroshye, kuko murabizi ko Alice abana na Lucky ndetse na Ono, ariko ku munota wa nyuma birangiye uyu Lucky abonye akazi, agiye gukora muri kampani ya Lewis. Ndetse birumvikana ko nibaza kuvuga ku bijyanye na Alice, uyu nguyu Lucky ari buze guhita atanga amakuru kuri Lewis, akamubwira ko Alice babana, akamusobanurira n'uburyo ki ari umwana mwiza. Ngira ngo mama Lewis ndetse na Nana, ariwe mushiki wa Lewis, bakomeje kwifuza ko uyu Lewis yava mu byo gukunda Alice, ahubwo agakunda Tricia, aho biri gutuma bavuga ko uyu Alice ashobora kuba yararoze uyu nguyu Lewis, kubera uburyo uyu nguyu Lewis agaragaza ko akunda Alice. Twavuga ko uyu nguyu Lewis ari nk'aho yarwariye indege Alice, amukunda bya nyabyo. Ibyo ngibyo bigatuma mama Lewis na mushiki wa Lewis bavuga ko Alice ashobora kuba yararoze nde? Yararoze Lewis. Ese ko ibintu bikomeje kugorana, urukundo rutangiye kuzamo n'imipangu y'ubwicanyi, uyu Alice baramutse bamwishe, mwabifata gute nk'abakunzi ba filime The Homeless? Guys, mbere y'uko tumena umuceri, amakuru yose tukayashyira hanze y'uburyo ibintu byose bigiye kugenda muri filime yacu The Homeless, reka tubanze tukwibutse ukore subscribe kugira ngo utuntu tw'ubwenge turagufasha gusobanukirwa filime The Homeless Girl neza ujye utubonera ku gihe. Reba munsi y'iyi videwo gato ku ruhande rw'iburyo, baza kubona iyo buto y'umukara yanditseho subscribe. Mwese mukandeho, mwese mukandeho, mufungure inzogera ya mbere kuri all notification, kugira ngo episode zose za filime The Homeless Girl, cyangwa se umukobwa utagira aho aba ariko wakunzwe n'umusore w'umukire, izo episode zose mujye muzibonera ku gihe. Kandi nanone abantu mwese mukunda Alice, rwose ni mudukandira like, ubundi muduhe ibitekerezo byanyu hasi muri comment, dukomeze kuvuganira Alice ntaze kwicwa, kuko level bigezeho, umupangu mama wa Lewis afite ndetse n'umupangu uyu nguyu Tricia afite ndetse na Nana afite, babonye Alice bahita bamwica, kuko uyu nguyu Lewis nta gahunda afite yo gukunda Tricia igihe cyose akibona Alice. Rero ibyo ngibyo muri kumva ko ari ibibazo bikomeye cyane, kandi turabizi ko abantu benshi mwikundira Alice, abantu mwumva ko Alice atagomba gupfa. Comment zanyu na like ntizize kubura. Ibyo byose mukomeze mwigaragaze mutubwira uko ibintu bikwiye kuba byagenda. Kuvuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Lucky yamaze kubona akazi muri kampani ya Lewis. Birumvikana ko ari buze no kumuha amakuru ya Alice. Ese Alice ko agiye kongera guhura na Lewis ku nshuro ya kabiri, ni iki wabifuriza? Ese urifuza ko urukundo rwa Lewis na Alice byazarangira bite? Guys, ahangaha ibitekerezo byawe birakenewe cyane. Ukora subscribe, ukandi like, duhe ibitekerezo bya hasi muri comment nibiba byiza.